Ubudahangarwa ku mubiri ndabibifurije muri iki gihe, twese dukeneye ubu budahangarwa kugira ngo tubashe kurwana guhangana n'indwara ndetse hatari na corona gusa n'izindi ndwara zikomeye. Amahoro y'Imana rero, mugire amahoro y'Imana. Imana ishimwe yabarinze ikaturinda, ikomeze kubarinda. None rero nagira ngo twifatanye turebe icyadufasha muri ubu buzima, aho ngaho bisigaye bikomeye kuba wabasha kujya kwivuza uko ubishaka, wenda ari igihe byazagera bakabasha kutakira abarwayi bose kubera ba corona babaye benshi, kubera ibyorezo, kubera ko bitameze neza. Noneho rero natwe rero dufite ingamba twafata, dufite icyo twakora mu buryo bw'ubwirinzi mbere yo kurwara. Nabateguriye rero umutobe w'imbuto, umutobe w'imbuto. Twafashe ibikomerezwa mu mbuto, murabona karoti, murabona pome, nashyizemo gingembre ndetse ayo tubiri, nashyizemo ndetse n'icyo bita brokoli nkeya, ntabwo ari ihame. Ufite karoti, ufite pome, byose birakora. Ariko ukirinda kugira pome nyinshi, kuko imbuto zigomba kuba nkeya ku mboga, kuko ni umutobe w'imboga, kugira ngo bibashe kukugirira akamaro mu buzima bwawe. Ndanezerewe rero kuri uyu munsi, kubera ko hari benshi babashije kumva ibyo dukora bakabigerageza, hakaba hari abantu bari kumererwa neza bakanshimira. Nanjye ndabashimiye ko mwabashije kumva mesaje mfite, ni mesaje numvaga ngomba gutanga kuko aho iri kugera rwose. Ndanezerewe, ndashimye kandi abantu bari kwiyabonesha, bari kuboneka. Imana ibahe umugisha. Ni ukuri mubwire n'abandi babashe kumenya iyi nkuru, kuko ibi bintu ni ibyo kumenya buri wese. Byaramfashije, nibyo nshaka ko abantu bose bamenya. Kuko turyamo ibiryo byatetswe cyane, birengeje, byogejwe cyane, niko bigenda bita agaciro icyo byari kumarira umubiri wacu, kikaba gito cyane. Biba byiza rero muri ibyo ngibyo tuba turya bidafite agaciro nk'akambere, kongeramo nibura akagatobe k'imbuto, k'imboga, kakagenda kunganira ibyo turya, cyangwa wenda kanafasha no gusohoka ibyo twariye bitari byiza bishobora kwangiza umubiri wacu. Ndabararikira rero mwese, nibuze umuntu ubuzima butajya bugenda neza, ducurane hafi duhoraho iki byose, cyangwa niki wamugiriye inama akabimenya, nibura akamenya ko hari abo biri gufasha rwose, ndetse n'abantu bakuze cyane mfite ubuhamya. Abadusobanukiwe bajya baza nk'abasobanurira mu gikari, ndaza kubereka kandi ukundi wayikora. Ugira amahoro, ndabashuhujije, ndabatahije, kandi mbifuriza ibyiza byose Umuremyi atanga.